isi dutuye bamwe byiza n'ibibi kandi isi ni ishuri. Iyi ni inkuru y'umugabo NDYAMANZINDUTSE wayikurikira muri iki gice. Mutware w'umugezi umva rusaro umva Rusaro rwa sogokuru. Rusaro rwa nyogokuru. Rusaro wangarukiye. Dore kuva wagenda Rusaro twabuze amahoro n'amahwemo mu muryango iwacu. Dore Malewa na Ndyama baragukumbuye. Dore mama Elike na Kazungu baragukumbuye. Rusaro rwa nyogokuru. Rusaro wangarukiye. Rusaro rwa sogokuru. Rusaro rwa nyogokuru. Rusaro wangarukiye. Dore mama Fabrice nawe shenge aragukumbuye. Dore papa Rusaro sukubyara aragukumbuye. Asuka karakobwa kibonye bikiwe. Ubwo kuva kuduhereza nimero za musaza ari ibintu birenze. Umva nkubwira cyakuza nanjye dumiye ariko ngiye cyomfa nuko amaye nimero za musaza ibindi nibindeba. Umva ubwo reka nze mwiyamagarire. Sibika kigize. Umva network azase zo zatuma icyo ugeraho. Gusa ubwo bugira cyangwa kumukubye se akosha uransetsa wowe ubonye amahirwe ubonye nimero akagombye guhamagara umuhungu akabona ko umukobwa uri VIP nahamagara none uramukubye hanyuma se biragenda bite sharusozwa numvisha ubwoba bwicirika nkubwira wowe kuremba ubwoba ngo tujyane iwanyu wicara utuze ubwoba bukuvemo umuhamagare muvugane. Ese papa Wadruboka Rusa ni wowe yo Rusa ura se papa ngomba rumbwiza ukuri byakugendekeye ute koko mwana wa ni birebire sinzo nabihera ni birebire pe gusa nayo mpamvu mwabonye nafasha akagitaho nayo nagahita naragashize ngo kankiza kagahinda mfite. Ese papa Rusa wari wifitemo imana imeze gutyo twari tutari tubizi. Ako papa usko tamuzi usko papa yacuranga kera no muri Kongo akaba sataziranye na ataraziranye na Malewa. Malewa usko yabyinira guriya Kofi Olomide hanyuma ariko yakobeshe rero Malewa uri ni umwescro ni umwiyemeza iki aranje arakobesha biki cyakoze Rusa Malewa byo no umwiyemeza nanjye yaranshutse ko anshukisha amafaranga ariko cyabaye hanyuma amafaranga ngo bigende ute ko turyamana ariko nyine na
nuko rero mari bakwereka amafaranga urangije uramucika. Hari foto wabonye nta kintu cyabaye kandi njye ni kuvuga ko nta cyabaye. Bana ba mva mbabwire ibyo muri uyu mudugudu wacu urumva mubyishinze mazahararira iki ahubwo reka mbabwire uribuka ko nzi no gucuranga uturimo twakera ze hari indirimbo papa rero burya yajyaga akunda urumva kanzanye kumvisha Bana biwacu nta kicangiru Bana biwacu nta kicangiru unafaa bodaboda mwanawe mzima hauna hata sengeri hangalia wewe nini twende muhamagara leo muite sasa wewe muhamagara mwite sio unasema muite wewe ndavuze yita yeye yakuwe muhamagara za nje muhamagara njewe sasa unasema ati twende muite muhamagara sana ndo ufite ikibazo wewe sina kugifite njewe nyamaza no bicu byanyu ko ruva muri muteze ubwaga mu rugo rwanjye habaye iki koko aha habaye iki nyine unakwa alhamdulillah alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh papa wa alaykum salam ntago ufite ikibazo ntago ukizi ikibazo ufite umujura namubona Malewa mintebe amagara ni amagara baturanye ni ariko ntawe koko ikinyuka mintebe kwanza suko mwana wewe mtavuze ko ufite intebe zanjye ngoja kwanza nikwambie kitu reka nkubwire wewe naambia si mwana wewe mwenzangu kabisa mimi nakupenda vraiment unajua Kiswahili vizuri kabisa wacha nikueleze kila kitu wewe nieleze Sono kivyani jamaa. Huyu jamaa alikuwa kunyumba kwangu. Mimi nilikuwa kunyumba kwake. Juu nyumba anaishi ndani ya kwangu, sio unajua? Nakujua huyu mpangai wangu. Yeah. Alikuwa na 30,000 zangu za mwezi mmoja. Alafu ngoja kwanza hizo 30,000 na viti vyangu. Nilienda kumlipisha. Nutazisanga yudo imani nibyo arimo kugoja. Chishikanyira mbwira. Nilienda kwake kumlipisha. Nakusikia. Nikasimama kumlango. Nilikuwa namsubiri. Mimi nakusikia. Nilikuwa atakuna mtu nyumbani. Kuona jamaa iko anakuya, iko na makiti hivi. Kiti, nebe. Uyungu ya wacha kwanza niambie tusikie alikuwa na makiti kwa anabeba hivi anakuwa anataka ibintu by'ibiti mimi kama sasa ndugu yangu uko na deni yangu ya 30,000 leta hizo kiti au nipate pesa zangu akasema hivi wacha nibebe kiti hizi ni makiti ngoja mimi zanjye niwe wazi kana mazi kubimbwira ni kweli Njamazi piga yeye usikunambwiye wanzo tarache piga ibyakubwiye nukuri nizina ndarahiye nukuri usikunambwiye arambwiye wari muri mu amafaranga 30,000 akubona wikoreye intebe urumva arazikwambura intebe wari uzikuye hehe kweli ageze iwawe za ntebe uzizanye uramubwira ngo reka ngwize intebe uzaba umwisho ndiyo hanyuma intebe zanjye kweli intebe zanjye byagenze niko bakupiga intebe zanjye ziri wawe ntabwo ziri wawe njyewe nduzisange wanje ubwo mushura ziri hehe noneho ziri kwa Malewa ngoja kwanza mufata intebe zanjye urafata ngoja nini sasa hari dani nkurimo mufate namwe hari dani nkurimo wowe mufate namukubita hari dani nkurimo ryahese hari dani nkurimo tugere mu intebe zanjye sasa ngoja hanyuma usigara wishyuza nguyu ngoya ndavuze ngo imbere tujyane mu intebe zanjye tunakwenda polepole waza kibesha pole kidogo kwanza bana Chumbere tujyane mu intebe zanjye ntabwo ziri wawe chumbere tujyane mu intebe cyangwa ntabwo ziri wawe wewe nyamanza kwanza pole kwanza tulia nimetulia kidogo wewe juu uko rafiki yangu nakusikia uko rafiki yangu kabisa tena rafiki yangu kabisa
sana twende nukabize makiti zako sana arafu jamaa wowe ura mafaranga yanjye aravuze ngo aravuze ngo umva kurambwiye aravuze ngo tujyana mu intebe zanjye hanyuma umwishyura amafaranga Jovi atageza kuri twende cyangwa tujyana mu intebe zanjye pesa zangu sasa araziguha simuwache mufata ariko namwe kandi mwica mwaka kamugezanga nsubireyo akuse reka tuvugane urabona papa ameze neza kuko mana ameze neza rusubonye hari ikibazo afite kurusa usku mana yanjye usku hari ikintu uri kumvisha tuguhisha iki se njye nawe nibwo tubonye papa ibyo twaganiye byose wabibonaga rusubonye atameze neza wowe usku uzi papa wawe papa ukuntu umuzi koko ni kuri akwiriye kuba ameze ako byo nanjye nyine nabibonye sinzi pe ubundi ntakubeshye maze iminsi ntari inaha nyine urabona mama akimara gupfa tukimara kugira ibyago na papa bikagenda kuriya nyine nafashe murumuna wanjye mujyana Goma muri famiye ahubwo uzi ko ari nawe nanahuriye na wa boyfriend wanjye w'i Kigali nakubwiye twahuriye Gisenyi niyo mwahuriye urumva ngiye nk'umuntu mukuru nako ari kujya kwicara muri famiye nafashe murumuna wanjye musiga muri famiye njya kubana na boyfriend wanjye nyine i Kigali ubu tuvugana rero niho mvuye ibi bintu bya papa rwose kuri iyo mubonye nanjye nibwo ndi kumubona usibye ko numvise ko yakizesha ibindi ntabyo nzi pe kambwiye kwa naga ameze neza reba papa wawe kiriya gipantaro yambaye nako si kiri n'ipantaro yayigize ikanzu dore yayigize gorge neza n'akagorge yambaye nyine nanjye nayibonye pe kandi byaniye n'isoni ariko se nabigenza noneho umenye nyiririya pantaro suzi cya kigabo cy'igikara cyararuguru kiruda kitwa kazungu kitoga cye gipana niki ega byose nabibonye ariko se nyine bigenze ute urarupana rwose ingendo zikuri kazungu ariko rusaka umbwiye hari amafaranga make ya pe mfite twajya ku isoko tukareka ko twakuramo ipantaro n'umupira bya papa wawe oya wigore nyine iki gitekerezo nicyo pe ariko nanjye hari amafaranga nakuye i Kigali aho kugira ukore ko kandi mfite amafaranga reka tujye mu rugo urumva nyafate tujyane ku isoko tureko twambura icyo kwambara cyo kuri kimana tujye ku isoko ahubwo kanambara agakote nanjye ndabona ikirere kirahindutse rwose reka dusubire nawe ndeko nakwifuza tujyane mu tujyane mu minebwe tujyane mu minebwe Jamazindutse rwose namweretse umujura tujyane mu utaenda katikati usinika amata hivyo uradushara ikibando ndavuze ngo tujyane mu minebwe zanjye nani sasa ninde uzifite sinazikwemereza ninde uzifite ntudutergo si wowe wacha bari wewe pita mbere cyatuko ngombe ubundi wa mugane kamsha inka ninde ingurube ninde ihene ninde ngombe wewe nani ngombe wewe ngombe pita mbere ngombe na managa ase papa mutikiye kibazo kumbusira ibigabo byanyu by'intebe zanjye nani yako ntago wowe wari uhari tujyane mu minebwe zanjye tugende banyumva uko byagenda kose nta hantu uri bujye wambaye ibyo bintu pe oya ntabwo uri buvanga atafani ni sasa huyu hana nguvu Karison yinjoranga muntu yako yinjoranga muntu angari ini Karison nambaye karipana wanyarwa amepanga ariko iki kigabo kigira ubwengera ariko iki kigabo cyanasuzugura uyu hakuna tango nakubwe ngo namayiri y'abajura nangose nyari kwa nazo namubwe ngo namayiri y'abajura Ndamanzindutse njwari mpate yangu yamukuyemo imyenda hano yakuga santere akabuno kangera gatitira none umva kandi akabuno kanje ugeze ukabona Ndamanzindu we ntago mubonye Ndamanzindu utajyanga dore n'igikobwa cya kuntu kimwe kuseka wabibonye nawe urinjije utajyanga ku kantu narakibagiwe urabyumva umva yarakabonye kabone rubi yarakabonye njyewe Ndamanzindu wewe nkubwire urumva urabona kuri igikobwa cya kinseka ura Karison ntago wowe ariko nawe kikikora n'intebe zanjye ikariso y'ubururu irimo utudomo tujyane mu minebwe ikariso ya blue n'utudomo tw'ubururu aya ni amayeri y'abajura ega nawe mbonye utangiye oya ntago naguseka papa ariko mbere yuko uvanga fatiye envelope ugende urumurasika Karison mu barabara rya kuri igikobwa cya kirimo rya igikobwa cya kuri kirimo none yari utubara tumeze nk'utw'ubururu rusa nagiye kuzana intebe umva nkubwire urumva uyu mukobwa wa Ndamanzindu nta nubwo mushaka wawe aramutsa nkubise umukobwa wa Ndamanzindu yambaye karisi y'utudomo umva mabwire ibintu byo muri mukuza musekanganye
byagenze gute kandi muri ngo ziri kurnya nase nyibwiye nanjye niseke mana yanjye sense ko abagabo binana kigenda dore Malewa yibukije ngo papa Rusaro yuko papa Rusaro ko bamwatse imyenda ya papa hari arugoma ngo amabona ya papa Rusaro rwose yarajegeraga mudugudu wese yabaze none amabona ya papa Rusaro ari kujegera urumva ari ibibazo nasetse mu ndarandya mana we saburetse gatwani tamu karame murundi sheri nari ndi kumwe n'umuntu hari umuntu twari duhuye uretse gato nyuma y'iminota 10 sawa ndarota cyangwa murundi ni wahise muri kuvugana kumbona wikanze se murundi muraziranye ahubwo se uramuzi yego ariko no ndume murundi ni umugabo wanjye wambaye kariso cyane wambaye kariso se atureka ngusake akomerwa urandamenye urayambaye nayibonye urasigira wambaye kariso nyine kwizina iyo suru ikabutura ndayishaka kwizina ry'Imana Imana si ndavuze ariko se ubundi washyize buye hasi ndavuze kurame washyize buye hasi tukumvikana kurame kabutura nkumerwa shira hasi buye kurame kabutura ariko ntureba mare mwana wanjye rwose urumva umeze ute nyuma yo kuva mu murima guhinga rwose mwana wanjye ubuzima n'ubu abahinzi rwose bana banjye ubuhinzi buragoye pe dore rwose mwana wanjye akaverine kashishutse urashize bifi hariya atari imbere kende ushize bifi hariya yaririmba n'inzego z'umuziki ariko ubona inyama ariko ibi nadukora ubuzima arabibonye ari nk'uko hari araririmba pe ahubwo nibwo yabyibaye gukurikiraho baramuha muri kimwe gukurikiraho barabona bamusizeho ibiryo bishize Adamu yararimba Rusaro